ntago usinzira. Impamvu ukora cyane mu buzima ni ukugira ngo ugire imibereho myiza. Nyamara gukora cyane ubwabyo nabwo ubwabyo birica. Uryama amasaha menshi menshi cyane kugira ngo uruhuke, ariko hari abandi bakubwira yuko ubwo uryamye ushobora kwicwa n'inzara kubera yuko udakora cyangwa se ukora amasaha make. Ubwo no kuryama cyane ni urupfu ku bandi. Abandi barazinduka cyane, kuzinduka kugira ngo bakore amasaha menshi babone ibintu byinshi bibatunga n'ibyo basagora. Ibyo nabyo birica, ni urupfu. Intambara turwana buri munsi mu buzima niyo soko y'urupfu tugomba gupfa. Nta kintu kigomba kudukwepesha uko byagenda kose, kurya neza ibyubaka umubiri, birinda indwara, ibitera imbaraga n'ibindi. Biranditse ahantu hose yuko ibintu byanze bikunze bishobora kuzana ubuzima bwiza. Nta kindi kigamijwe ni uguhunga urupfu. Ni ugukora siporo kugira umubiri ukore neza, kunywa amazi meza ari mu kigero runaka, ari mu kigero gikwiriye, gukurikiza inama za muganga na discipline wahisemo kugenderamo kugira ngo ubuzima bwawe bugire umurongo, ariko uri mu ntambara yo guhunga urupfu. Nyamara buri kintu cyose gifite ingaruka zacyo, n'ibyo ubwabyo ni urupfu. Uri muri rengagiza yuko bagutwita, icyari kigamijwe kwari kugira ngo uvuke, uvuka icyari kigamijwe kwari kugira ngo ukure, nuko unakura icyari kigamijwe kwari kugira ngo upfe. Ntawe bisimbuka ibingibi. Ibi ni ko ubuzima bushushanyije, ntacyo wabuhinduraho. Igihe gitoya isi ivumbuye yuko umuntu wa vuba mu bazwi babayeho igihe kirekire cyane, ni ukuvuga waramye ari umufaransakazi wamaze imyaka 122 ariho. Yavutse mu 1875 atabaruka mu 1997. Yitwa Jean Louise Karma, niwe muntu wa hafi inyoko muntu ya vuba izi ko yarambye igihe kirekire cyane, imyaka 122. Kubera uku kuramba yihariye wenyine ku mubumbe, bari basigaye bamuhimba maitresse d'état, ubundi bakamuhimba mère de la nation, nyirakuru w'igihugu cyangwa se umutwarekazi w'igihe. Nyamara nawe yari abizi neza nubwo abaye igihe kirekire gutyo, igikurikiraho agomba kuzapfa. Intambara yarwanaga mu buzima bwe bwose kwari ukubaho neza no guhindura ibintu byinshi bimubangamiye kugira ngo azarame. Nyamara mu 1997 kera kabaye, Jean Louise Karma yaguye i Dakar mu Bufaransa, baririmba yuko ari w'Imana yahaye uburame bwinshi kuri iyi si ya vuba. Nibyo koko, mu iyi si tubayeho mu ntambara ikomeye cyane, intambara nyinshi dushorwamo n'abandi, ariko intambara twishoramo ubwacu nizo zidukomera cyane kurushaho. Buri muntu wese azi kandi yigishijwe kugira ngo atere imbere bimusaba ko agomba gukora cyane, ubundi twabonye akizigama ni amahame. Hagati aho harimo andi masomo ari kwibaza ngo ese uyu munsi wakwizirika umukanda ejo nazarya neza, uzigamire wenda uzigamire ahazaza n'ibindi byinshi. Ibi ngibi ubwabyo bishyizeho akadomo bigaragaza yuko twibera mu ntambara turwana natwe ubwacu. Kuzigama ni principe y'ingenzi yo kugira ngo ejo hazagende neza no kwigwizaho imitungo. Ariko iyi ngingo ubwayo igaragaza urugamba, ibaze nawe kuba uyu munsi warya ntuhage, cyangwa se warya ariko ntiwishime, ibyakagombye kuguhaza byongera ku ifunguro ryawe ukabibika ngo uzabirye ejo cyangwa ejo bundi. Umuntu ashoboye kukubaza ese ubundi ejo uzaba uri hehe cyangwa uzaba umeze ute, wabisubiza? Ubundi ukurikije ibi ngibi ntabwo wakagombye kuba wizigamira. Ariko nanone nimwibaze kuba warya neza none uyu munsi ukarya ugahaga, none ejo ukagira nk'ishaba, niba ariko twabyita ukaba ugihari ariko ukaba nk'umuntu utarigeze urya na rimwe, umuntu utaratunze. Banza ariyo mpamvu abantu bazigama batagiye gutekereza ibintu byinshi, bapfa bakabisigira abandi wenda nubwo bo batabiryaho. Birashoboka ko utizigamye uyu munsi none aho gupfa kwawe kw'ejo hazaza bishobora kuzazanwa ubukana bw'inzara kubera ko utajya ubika duke duke tuzagutunga hazaza. Ariko biranashoboka yuko ushobora kwima uyu munsi nabwo urupfu rukazanwa n'uko washonje cyane muri ibi bihe kugira ngo uzarye hazaza. Ni igitangaza. Mu masomo y'ubukungu hari ibyo abahanga bita la croyance de preference cyangwa se la resistance armedia. Ibi ngibi ni ukuntu usanga kwizigamira kwacu kutajyana n'ukwifuza kwacu kwa none ahangaha. Ahangaha ugasanga kwizigamira iby'ejo hazaza wakagombye kuba iby'uyu munsi warangije kubikemura, atari ukubanza ngo burare uyu munsi noneho ibyo wakariye uyu munsi uzabirya ejo. Ubike iby'uyu munsi nturye noneho ejo uzabirya bukeye bwawo.
ibyo si ukuzigama ni ibyo ngibyo nyine la no créance de préférence ibyo ukeneye n'ibyo ufite ntago bihura ubundi uko ibintu byakabaye bigenda kwizigamira kwiza kwakabaye kuba ari uko wamaze guhaga biringaniye none ukirinda gusesagura ibyo wasaguye ukabikira ejo hazaza ariko atari ukubika ushonje uyu munsi ibindi bitari ibi ngibi byafatwa nko kwicisha inzara nyamara muri rwa rugamba turwana mu bwacu ubona iyo ubonye agafaranga uyu munsi hari amasomo menshi yaje kubwira ngo niba ubonye amafaranga banzomve niba inzara ufite ishobora kukwica nusanga iyo nzara itakwica aka kanya ntuyarye cyangwa se ngo uyaryeho ahubwo yabike uzayarye ejo wumva inzara igiye kukwica mu by'ukuri uyu munsi ukayabikira ejo hazaza ubwo umuntu ayibaze neza yasanga uyu munsi utawubayeho ahubwo utegereje kuzabaho umunsi w'ejo kuko ari bwo buryo uzarya ukanagira ibindi ukenera ku muntu w'imyaka 35 kuzamura abahanga mu by'imikurire y'umuntu bavuga yuko turemangingo twe dutangira gufa tudasimborwa uko imyaka igenda izamuka niko turemangingo tw'umuntu tugenda turushana dupfa buri munsi munsi imyaka 35 uturemangingo tw'umuntu tumwe na tumwe tuba dushobora gupfa tukongera tukabona tudusimbura ariko hejuru y'imyaka 35 bitangira kugorana umubiri wawe numara gutangira gutakaza uturemangingo tw'ingenzi ku myaka 35 kuzamura igihe cyacyo kubaho ku isi kiba kiriho kirangira igisigaye ni ukuzafata ifoto yawe bakandikaho RIP rest in peace nuko byakugendekera uramutse yibabaje cyane uyu munsi ngo uzabeho neza cyane ejo hazaza ariko nanone nuko byakugendekera uramutse ibintu byose biri uyu munsi none ejo hazaza ukazicwa nuko nta kintu usigaranye muribaza mu rugamba turwana natwe ubwacu ruzatsinda nde munyumve neza ahangaha ntago tugamije kubuza abantu kwizigamira ngira ngo amasomo murayumva ugomba kwiga kubaho none n'ejo hazaza yo kwimenya nk'umwana w'imyaka 5 niwe urebye mu myaka arafite imyaka 5 nibwo amenye intambara arwanaga ukabona hi intambara yakugireka Jolite ashobora no kubona uburyo cyo intambara ashobora kuguhitana byanze bikunze uhere ku myaka 5 kuri imyaka mike cyane 5 buri mwana wese abashobora kumva president wa Republika kuri radio cyangwa kuri televiziyo akavuga ati nanjye ngomba kuba president abashobora kubona umuntu utwaye imodoka nawe ati nanjye ngomba gutwara imodoka uko byagenda kose umwana w'imyaka 5 ashobora kureba umuntu kuri televiziyo ari gukina umupira cyangwa se ari kuririmba akavuga ati nanjye nzaba nka Ronaldo cyangwa se n'abandi bahanzi batandukanye umwana w'imyaka 5 afite ubushobozi bwose bwo kubona mwarimu we akifuza ko nawe yazaba mwarimu kandi birashoboka muri make ibintu byose bibaho ku isi umuntu ashobora kuba umwana ukiri ku myaka 5 abashobora kubiba abashobora kuba byo urugamba ruba rukiri mu ntangiriro nyuma y'imyaka 2 ageze ku myaka 7 umwana yaratangiye ishuri ahita atangira gutakaza ibintu byinshi by'ingenzi yashoboraga kuzabaho byo mu buzima bwe urugamba rw'ubuzima rukomeye ruba rutangiye kumutsinda umuntu w'ingenzi mu buzima bwe ntago bakiri umubyeyi gusa ahubwo abantu b'ingenzi baba batangiye kuba benshi hiyongeremo na mwarimu we na mwarimu nanone ntago bakiri ingenzi cyane wenyine haba hiyongeremo n'inshuti bamaranye umwanya munini ku ishuri no mu nzira n'abantu b'inshuti ze ntago bakiri ingenzi we bonyine haba hiyongeremo n'abandi bana baturanye bahura nimugoroba bakaganira ibintu runaka bagakina n'aba bantu ntago baba bakiri ingenzi gusa hiyongeramo n'abandi bantu abana kuri televiziyo
nabo yumva kuri radio n'abandi bantu agenda abona mu nzira hirya no hino basa n'ibirangire cyangwa se n'ibihangange cyangwa se nabo batsinzwe n'urugamba rw'ubuzima bakagenda bamufasha kwitsinda kugera ku myaka 14 umwana abamaze gutakaza burundu hafi y'ibintu byose yari afite ubushobozi ahubwo yatangiye guhitamo ikintu kimwe cyonyine ashobora abona yashobora kurusha ibindi byose yatangiye gutsinda urugamba rw'ubutangiye kumutsinda abamutyaje bamwongura ubwenge banamwambuye byinshi bamubwiye yuko agomba gutyara kuri kimwe ashoboye kurusha ibindi ibindi akabyihorera 51% kw'ijana by'abana bose bari hagati y'imyaka 7-13 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika baba bakunda kandi bagakurikira ibijyanye n'umuziki n'inzira bumva banyuramo yabafasha kugera kuri byinshi abashakashatsi bafata umuziki nk'ikimenyetso cya diversity isi yisanzure umwana ukunda umuziki cyangwa se agahitamo umuziki abashakashatsi bamubona nk'umuntu ushobora guhitamo ibintu byinshi kandi akabishobora nta kabuza nyamara ku myaka 14 ahangaha muri Amerika abana bahita batakaza ubushake bwo gukunda no guhitamo umuziki bakigira mu bindi bintu bitandukanye baganisha mu mahitamo amwe yonyine ababyeyi bababwiye cyangwa abarimu bababwiye iyo bigeze ahangaha rero nibwo ababyeyi babikunda cyane ko batangiye guhitamo ikintu kimwe ngo being focused cyangwa se ugahitamo ikintu kimwe ukakigira intego kugera ukigezeho nyamara abashakashatsi bagaragaza yuko ku myaka 14 umwana aba yamaze gutsindwa urugamba rw'ubuzima asigaranye imbaraga nkeya gusa zo gukora cya kintu kimwe yahitiwemo cyangwa se ubwo yihitiyemo ariko akenshi ni ikintu hitirwamo n'abandi abantu bakomamazemo bwa bushobozi bwa mbere wari ufite cya kintu kimwe kiramutse kigutsinze mu buzima ubwo buzima bwe bwo guhitamo no gushobora burangirira aho ngaho ya ntambara turwana natwe ubwacu la guerre de soi contre de soi mu bice by'imijyi iri gutera imbere cyane cyangwa se byateye imbere usanga kenshi aho gutura gukodesha inzu kuyigura cyangwa se kuyubaka ni ibintu bihenze cyane mu buzima abakozi benshi barimo n'abakorera amafaranga agaragara usanga bakora aho ubuzima bwabo bwose bashakisha inzu yo guturamo cyangwa se bagakora akazi hafi ubuzima bwabo bwose bakodeshamo inzu gusa yo kubamo amazu mu mijyi arahenda cyane uhere Kigali ukagera Paris mu Bufaransa muri USA muri Netherlands ndetse n'ahandi kubera iyo mpamvu rero usanga hari abafata umwenda munini cyane muri banki bakagura inzu mu mwenda bashobora kuzishyura ubuzima bwabo bwose cyangwa se bukanarenga mu myaka 30-40 imbere yawe cyangwa se no hejuru 50 ni deni wishyura ntirirangire kuri wowe ukariraga n'abana bawe cyangwa se abuzukuru iyo bitagenze gutya harandi mahitamo guhitamo yuko mu buzima bwawe bwose uyambura ibintu byawe byose byari bikugize birimo kwiyima kurya kwiyima kunywa kwiyima gusohoka kwiyima gufasha umuryango kwiyima kwambara kwiyima hafi buri kimwe cyose no mu rugo ku bantu ushinzwe ugasanga wagabanyije ibintu byose bari bakeneye kugira ngo ukore ikintu kimwe gusa kubaka inzu cyangwa se kuyikodesha uru ni urugamba abantu benshi mu mijyi irimitere imbere cyangwa yatera imbere bahuriyeho ni ko ubuzima bubategeka ariko ugenzuye neza usanga urugendo rwo kubaka cyangwa se kugira ahantu ho kuba kuri wa muntu wiyimye ibintu byo ari byo byose bijyari bimugize cyangwa se yari gukenera ni ubuzima n'ubundi bumeze nk'ubutariho ubuzima bwo kwiyica buhoro buhoro ukisangisha urupfu bwawe kugira ngo ugere inzu birababaje uriyica nturya ntunywa ntunezerwa ntunezeranwa n'abandi kandi si wowe wenyine ubyikorera kuko ubikorera n'abandi bantu bose niba utarya n'abagukomoka birashoboka ko batarya bano kugira ngo ugere ku kintu ushaka benshi barabiserebura ndishimira ko nizeretse umukanda nkagera ku nzu runaka cyangwa se nkagura ibintu runaka cyangwa se nkagera ku bindi bintu byari bibabaje babyita determination hari abantu bakunda kuvuga amagambo yo gusunikira abandi gukora ibintu nk'ibi ngibi ibikorwa by'ubutwari ni byiza ni determination turabikunda
niba inzu yawe yuzuye abana bawe batarariye mu gihe kingana n'imyaka 10 yenda amaze wubaka iyo nzu cyase imyaka 5 umwana amaze igihe kingana n'imyaka 5 adashobora kubona ibiribwa bimutunga byuzuye intungamubiri warimo wubaka inzu utekereza ko uwo mwana ubwonko bwe n'umubiri we bimeze bite mu gihe wubakaga inzu utekereza yuko niba haragaritse ibintu byose byari gutunga abantu bifite umumaro ugasigaye batunga bidafite umumaro mu gihe cy'imyaka 5 icumi cyangwa 20 umaze ukora ibyo bintu ukeka ko umubiri wawe n'undi w'abantu wari ushinzwe wo ubwo umeze ute ubwo wubatse inzu yo kubamo cyangwa se wubatse ibitaro byo kurwarizamo niba inzu yawe yari yuzuye rero serere z'umubiri wawe zaramaze gupfa hafi ya zose kubera ko yibabaje cyane ukima umubiri wawe ibintu byose byari wari ukeneye ubwo ya nzu uzayibamo cyangwa se wubatse inzu yo gutuzamo abandi bantu bazagusimbura nibyo abantu benshi barabiririmba ngo nubwo ngiye gupfa ariko mfe rwose nubatse inzu abana banjye bazabamo byari byiza ariko subwirwa n'iki niba umubiri wawe utawangiza ibintu byose wari kuzageraho ntawamenya niba ibi bitekerezo ndi kuvuga nabyo ubwabyo ntago tuzi neza ariko kuri kuzuye kwambaye ubusa igikomeye kurushaho ni ya nteruro kone twatwamwemo kwimenya wowe ubwawe. Mu myizere y'Abagereki bo hambere bitwaga Abadarofa bari nk'intumwa za Sokrate bemeraga yuko mu kwimenya ariho waturuka imbaraga z'umurengera zo gukora ibintu by'ibitangaza kandi nta kintu uhombye wawe nta kintu na kimwe wigeze wiyima bemeraga yuko kandi na none ko bimeze harabemera yuko abantu bafite imbaraga umuntu afite imbaraga zo kumutunga akabigitangaza agasagura n'imbaraga nyinshi zo gufasha natire cyangwa se bimukikije cyangwa se byaremwe ndetse umuntu nyuma yuko yimenye neza agakora urugendo rwo kwivumbura afite ubushobozi n'imbaraga by'igitangaza byo kwifasha agafasha n'abandi bantu basigaye nta kintu yangijeho mu bushobozi nk'ubu ngubu umuntu ahubwo afite n'ubushobozi bwo gutunga abandi bantu atanakinariho ikosa rikomeye ku kiremwa muntu cyanagoye n'igihe kirekire ni uko utimenya kenshi tumenya abo turi bo kubera yuko hari abantu batubwiye ngo babona tuzi ubwenge ngo rwose barabizi neza ko twabishobora umuntu akakubwira ati ndabibona rwose ukina agapira neza ndakuzi uri umuhanga uvuga neza cyane uri mwiza birengeje urugero uzi ko uri umukire we wateye imbere uri cyamamare uri umutegetsi ukomeye abantu dukwiye kukubaha uri umusitari ntukiri umuntu usanzwe uri igitangaza ufite ubushobozi uri umukene nta kintu ufite urakennye cyane rwose uri umuswa ntaguze ubwenge bwinshi amagambo nk'ayo ngayo abantu barayatubwira bigasa naho ba bantu baturushije kwimenya noneho bikarangira wowe utimenye ahubwo ukabahuzi neza iyo wize kubera ko wabwiye n'abandi yuko bakuzi ahubwo nibo batakuzi neza iyo bimaze kugenda gutya abantu batubwira yuko bamaze kutumenya neza twebwe turicecekera hagakurikiraho umuhango ukomeye cyane wo kutwimika bakatwimika bakatubwira ko turi ibitangaza ko dushoboye ko turi ba nta makemwa kuko tumeze turi ibitangaza rwose nyamara iyo bamaze kutwimika hakurikiraho ikindi kintu gikomeye cy'ingenzi cyo kwambara ikamba buri muntu wese bamaze kubwira ko ari igitangaza arabigendera akagenda yambaye ikamba nk'umuntu ukomeye muri ibyo ngibyo ariko mu by'ukuri ibyo bintu byose si we wabyibwiye ntago rewe wisobanukiwe wabibwiwe n'abandi ubundi jambo kone twatwa mem abahanga baryita invitation à la sagesse ukimara kwimenya ubwo ngubwo urakaza neza mu bumenyi nabwo utangiye kumenya noneho ubundi mbere utarimenya wasaga naho ugenda mu mwijima ntago waruzi nta bumenyi wari ufite kugira ubumenyi ntago byashoboka uramutse utiyizi gukomera nabyo ntibyakomera uramutse utiyizi gufasha abandi bantu nabyo no kwifasha ubwawe ntago byashoboka byose ubikora mu makosa aganisha mu kwisenya mu kwimenya abahanga bavuga yuko ari effort de conscience cyangwa se imbaraga zo kwimenya ni imbaraga z'umurengera zituruka mu mutima nama wawe kikonera wimem connaître l'univers uzimenya azabasha no guhita ku kanya ko kumenya isanzure ryose ubwo noneho muri wowe harimo isanzure niyo mpamvu muri wowe harimo amahitamo menshi muri wowe harimo ibintu byose byawe iby'abandi n'iby'isanzure ni gute nakwimenya
urashaka gusobanukirwa nawe ubwawe abaderofe b'abagereki bo hambere kimwe n'inyigisho za Sokrate zamamaye cyane muri filozofiya zivuga yuko kwimenya kwa nyako hari ukubanza ukifata nk'umuntu utazi icyo nzi n'uko ntacyo nzi niyo ntambwe ya mbere nyuma ukajya ku rugamba rwo gushaka ibyo utazi ukundi kwimenya kwa nyako ni ukwiha ibintu byose bigukwiye biganisha ku kuba umunyakuri n'umunyaburyo umunyakuri n'umunyaburyo ubuhanga buri muri twebwe bukomeye cyane ni ukuri ukuri la vérité ariko intambara turwana natwe ubwacu ituma tubaho ubuzima bwacu bwose tutazi ukuri vérité tukibeshya iyo twibeshye turanibeshyera nta wundi muntu uburyo tubeshyera mu buzima bwacu nitwe ubwacu ko turi abahanga ngo turakaze ngo turi ibitangaza nyamara ubuzima bwacu bwose tubereho gushimisha abandi no guhaza ibyifuzo by'abandi urebye wasanga ubuzima bwawe bwose ubayeho ari buto cyane cyangwa se ntabwo iyo bitangiye kumera gutya rero twatangiye kwibeshya ko tuzi kandi tutazi twatangiye kwibeshya ko dukazi kandi tudakaze ibintu biracurama tugatangira kuba imbata ziri inyuma y'abacakara iyo tubonye abantu bashobora kutugira abacakara tuba dusakiwe turagenda tukanibiyegereza ubundi bakaduhaka bya nyabyo natwe ubwacu twigira abacakara bacu ubwacu ku giti cyacu ibaza kuba uri umucakara w'umuntu umuntu akaguhaka ubuzima bwawe bwose ariko ntago biza ariko bakubeshye ku kazi noneho hakiyongeraho ubucakara bwawe wikoresha wowe ubwawe kubera ko utigeze wimenya tugushimiye kuba abanye natwe kuri sheni yacu ya Baba TV ukemera gukurikirana ikiganiro intambara yacu natwe ubwacu tuzongera ubutaha ku yandi masaha nk'aya mugire ibihe byiza mwakoze kubana natwe kanda subscribe like na share.